isi irarushye iraremerewe. Ari amategeko leta irushaho ku nzoga igira iki ni ukurura no kuremerwa kw'abantu. Kandi mbabwiza ukuri, reka mbabwira ikintu nize. Iyo ufite iyerekwa, iyo ufite vision, inagena discipline ugenderamo. Reka mbaho urugero, iyo ufite vision kuba umuatlete, ntabwo bakubwira ngo ntunywe itabi, woreka itabi kugira ngo utaza ibihaha byawe utazangirika ukananirwa kugera icyo ukoraho. Impamvu dufite abantu ngo sans vision le peuple périt, hatari iyerekwa ubwoko burarimbuka. Dufite ikibazo cy'abantu badafite icyerekezo cy'ubuzima bwabo, batazi iyo bajya, batazi ari byo nabwiye ubushize ngo umuntu yaravuze ngo abantu benshi bapfa ku myaka 25 bagashingurwa ku myaka 70 cyangwa 75. Ni ukubera yuko ejo bundi ibi ndayirangiza ni inkuru yabaye, umwana w'umukobwa muto uherutse gupfa umuryango abantu bamuzi niba babizi bambabare, ntabwo nshatse kugira cyangwa ni inkuru isa n'uwo muzi w'imyaka ikiri mitoya, wize w'umunyabwenge w'umuhanga, yapfuye mu buryo budasobanutse. Ariko ngiye gukurikirana nsanga ko nari muzi. Urakoze cyane. Ahangaha hari umuntu udukurikiye yitwa Jeannette ati none se kumenya icyo Imana yaturemeye bisaba iki? Nicyo kibazo tugiye gusorezaho kuko iminota yadufashe. Urumva icyo nacyo kibazo gikomeye cyane kintu kitanuruje. Bamwiza. Urakoze. Nari mu 5 ariko iminsi ibaye 2 da. Niyo mpamvu uzi umuriro. Iminsi ibiri yego, ariko ngo abantu batandukanye byo nyiro kongera guhura abaciyemo igihe kinini yego. Umunsi wagenze gute? Momo ya dukorozo gatoya ku mawa, ariko nabonye watwandikiye ko byatunganye. Eh, nanjye numva nabonye message bise twizere yuko ntawongera guhera ku muhanda. Yego yego. Ku munsi wo kwa gatanu turi kumwe bavuze ubutumwa bukomeye, ariko iminota atayitubana mikeye cyane, abantu bavuga bati azongere agaruke twongere tuganire. Hari aka video kawe kacicikanye ku mbuga nkoranyambaga urimo uvuga ngo ntago tuzibukirwa ku myenda myiza twambaye, ahubwo tuzibukirwa ku myenda twambitse abantu. Ntago tuzibukirwa ku modoka twatunze, ahubwo tuzibukirwa kubo twatwaye muri izo modoka. Ntago tuzibukirwa ku biryo twari, ahubwo tuzibukwa cyangwa tuzahemberwa ibyo twagabuye. Warushatse kuvuga iki? Ikintu kiriho mu gihe cyose uburyo wampamagarwa ndasa nkaho ndiho ninda ku ijambo risa nkaho ari rimwe rivuga ngo nyaboneka. Icyaduha tugashobora kumenyesha abantu cyangwa abantu bagashobora gusobanukirwa impamvu bariho n'umugambi Imana yabaremeye, twagabanyaho ari ibibazo byinshi cyane. Abantu baravunitse, abantu baremerewe, abantu bararushye, abantu baratagangaye, kandi kibabaje abantu bafite n'umutima wo gushaka Imana, ariko barayishaka mu buryo butari bwo, barayishaka mu buryo nakeka ko buvunanye, kandi Imana ari Imana yoroheje kubona. Reka njye nkunda gutangira, najya gutangira nkavuga inkuru nasomye ejo bundi, nasomye mu nyanari mvuye hano cyangwa bucya nzano, soma inkuru yo mu karere ka Ngoma bafunze niba ari ubuvumo bwitwa ngo gabanya amafiriti abantu bajya gusengera. Yego twumvikana. Ujya mu binjira ukuntu binjira biseseka, rero biragusaba ko udafite inda kugira ngo utinjiremo. No, wareba niyo barimo amazi ukuntu abagwaho n'ibindi nk'ibyo ngibyo, ugasanga ikibazo kiriho ni iki? Si uko umuntu ntushobora gushaka icyo utazi. Hari ibintu witegereza ugahita ubona yuko ikibazo gikomeye ni uko utazi icyo ushaka, cyangwa ni uko utanazi uwo ushaka uwo ari we, niyo mpamvu ushaka nabi. Rero iyo ntumiwe cyangwa iyo muhuye n'abantu ubu ikintu cya mbere ubabwira nyaboneka mureke dufashe isi kuruhuka, dufashe abayobozi bafite inshingano zo kuyobora kuruhuka. Abayobozi bafite ikibazo bafite icyo gufata n'icyo kureka. Mura ni iki kibazo cy'inzoga? Ejo noze mbona abantu bari bashwana ngo baratubwira ngo nidutahe, ngo dutahe saa saba y'ijoro, ngo abantu b'abagabo ngo baradukira saa saba y'ijoro. Mu by'ukuri abantu b'abagabo abana batabona bo ni bagabuki? Urwo rubyiruko ruryama rutaryama no kuruhuka ngo rubone inzoga. Ni ukuvuga ngo ikibazo dufite ni uko ikituma umuntu ashobora kurara ijoro akarara yicaye akarara yisukamo inzoga zinagera zikanatera indwara. Ntabwo ndo mbivuga nk'umurokore, ndabivuga nk'umuntu ko inzoga nge nabo ntabwo mfite imyaka 52 sinigeze nk'inzoga mu buzima. Muzi icyatumye nk'inzoga ku myaka 7 cyangwa 8 ya 9 cyangwa 10 mvuye ku ishuri ahantu twari dutuye, nasanze mwarimu yasinze yaryamye hasi yinyayeho abana baramutera ibitaka.
mwarimu nubahaga ahantu twabaga mu cyaro abarimu nubo bagara abantu bakomeye mbwira ababyeyi banje ndabwira ngo sinza nk'umuzoga ntaza nka mwarimu mita mfata igicapo cya mwarimu kinjamo ko ni nk'inzoga nzamera nka rero nidutaza ubuzoga mu byukuri ariko reka singe kuri byo atagira utekereza ngo naje kuvuga inzoga singe amwiriza ku nzoga ari bintu najya amwiriza singe amwiriza ku myenda singe amwiriza ku nzoga singe kuko kibazo numenya Yesu uzambara wikwize numenya Yesu uzanywa kera twabanaga ngo ariko na Paul yaravuze ngo Timoteo ngo unywe gake ngo kubwira ikibazo ngo cy'uburwayi bwawe ngo unywe ariko nuko nyine atanywaga niyo mpamvu yabwiwe ngo wowe ufite ikibazo cy'uko estoma yawe muri digestion ukeneye alcool nke ya kugira ngo igire digestion ariko kese nafite ikibazo cy'unywa nkeya cy'unywa ko ari ibyo umuntu arya ari byanywa byose bijya mu nda kandi bibere ravuga ngo byose imana zawe reka reka mbereke rero icyo nshaka kuvuga ni iki nuko twabonye abantu madini yatuzaniye ikintu kiza pe ndashimira ko nange nayo kuriyemo cyangwa nyarimo atuzanira ikintu cyitwa kutubwira ko hari Imana kuba hari Imana byari bikenewe cyane kuko umuntu muri kamere ye aremanywe ku buryo wabimubwira utamubwira agira iyo utamweretse Imana nyayo yiremera Imana ze ko umuntu aremwe mu buryo bw'umubiri ariko aremwe no buryo bwo mu mwuka icyozo rero kiro ni kihe nuko ubundi amadini agakure kuba ari umuyoboro Imana inyuramo kugira ngo abantu bayimenye nibarangiza bisobanukirwe nibarangiza bakora icyo ngiye kuvuga bakora ikimana umugambi w'Imana ku buzima bwabo yuko buriya Imana ibwira Adamu ngo nimurya kuri mbuto muzapfa ntabwo yavugaga gupfa ko muri buko ku Imana ije mwitangirira ije kumureba ntabwo yaje ngo usange yapfuye ngo uje kumushingura yaraje ramagara ngo Adamu rihe aranje akubwira ngo nahunze nagize iki mu yandi magambo iyi Imana ivuze ngo nurya kurambuto nutumvira nutagendera mu byo nagusabye nutumvira ijambo ryawe nutagendera mu mugambi wanjye umva uko bizabimeze uzaba uri umupfu kubera yuko icyaha ntabwo kitwica ngo tujye mumva ahubwo icyaha kidutandukanya n'umugambi w'Imana kidutandukanya naho Imana yari yaraduteretse kikadushira kure y'umugambi kikadukura mu ngobyi ya Edeni Imana yaduteretsemo kikadukura ku kintu gikomeye cyane Imana ikimara kurema umuntu ikintu kimwe yamubwiye yaramubwiye ngo genda utware ibintu byose ngo ibyo yaremye byose remo ngo bitware nuko ngo umuntu yaremewe gukora iki gutwara buriya rero Adamu amaze guferinga cyangwa amaze gutsindwa niyo umwana w'umuntu wese yatakaje icyerekezo buri wese twese dutakaza icyerekezo ko twese twakomokaga muri Adamu maze icyake tujyo twese Imana nabyitegereza igerageza buriya ryo cyo tubwira ngo isezerano ry'ubuntu ni isezerano risha ubuntu bw'Imana bwahuzo kuva kera uko Imana yese ufata inyamaswa irayibaga ibaha umwe umwambaro irangije irabwira ngo irabatwikira ibatwikira iso nisobanura ngo ubuntu bw'Imana ugiye kureba n'umusezerano rya kera bwamyeho kenshi cyane ariko bamwe mu bateoloji bandika uko turi mu gihe cy'ikintu ariko ubuntu bw'Imana bwamyeho kuva kera ni ibintu nisuje umuntu ashobora kuganira igihe kinini cyane irangije imaze guferinga gutyo imuha amategeko imuha abantuzi ziranzego zose yamuha amategeko ngo urebe yuko yamusubiza ku murongo umuntu ananirwa kugendera amategeko imuha abantuzi biranga irangije Imana iravuga ngo ubigikenewe nuko umuntu ari wa breaks cyangwa witandukanije nanjye birasaba kandi umuntu wundi kugira ngo habe kwiyunga Imana ivuga ngo akeneye umuntu ugomba kujya mu isi kugira ngo isi yunge icyazanye Kristo ntabwo ari ukuza gushinga idini ryitwa iry'abakristo mwa bakristo mu byumve neza iriya ni invention y'abana b'abantu nitwe twabishizeho nta n'icyaha cyari kirimo yuko buri hari ya n'ahantu twakakuriye kuba niyo mpamvu yitwa itorero n'ahantu twakuriye kuba turererwa n'ahantu twakuriye kuba dutorezwa n'ahantu twakakuriye kuba tuvana ubumenyi butuma noneho dusohoka tukajya kwimika ubwami bw'Imana reka mbisobanure Imana isanga umuntu ntabwo ishobora kumucungura mu bundi buryo bw'amategeko nashaka kumucungura ubantu zindi bwa kumucunguye isanga byose ntabwo bishoboka iravuga ngo reka noneho njyewe Imana nze nk'umuntu nongere nze muri isi nindangiza nshobore kongera kunga umuntu n'Imana icyo nicyo Kristo buriyo bibiri tubwira ngo twaherewe agakiza muri Kristo Yesu
nuko Kristo ari wenyine washoboye bibiri konyeka mu itadamu hanyuma niwe wenyine wongeye asubizaho isezerano ryari ryarapfuye burere isezerano rya kera niyo mpamvu iyo usomye muri Yesaya isa bivuga neza akavuga ngo nzandika amategeko yanjye mu mitima yawe muri isezerano rishya Imana yavuze ngo amategeko ya mbere ntiyashoboye kubacungura yo nabahaye by the way Mose wa mbere wahawe Imana yabanje no kuyamena arange aragenda yandikira aya mbere yanditswe n'Imana ya kabiri yanditswe na Mose menya impamvu yanatunaniye none Imana uvuga ati nzandika amategeko mu mitima yabo muri Kristo yuko burya amaze kuyamena none namwe ngo nawakazi ngo wawe nuko wahindukura ukayandika wowe nyine aya mbere rero yanditswe n'Imana ya kabiri yandikwa na Mose ndimenyere impamvu yatugejeje aho yatugejeje cyangwa adashobora kuducungura uburere ikibazo kiriho ni ikihe gikomeye cyangwa icyo ukuntu process yagakwiriye kubarabaye twakuriye kuba umuntu amenya Kristo ntabwo mvuze ngo mu Kristo mu byumve neza ndayo nongere emphasizing ikintu cyangwa nyivuge cyane gishimangire nta ubu Kristo ubusilamu ubuda ubuki byose ni idini biraza kuba ugira inuza iyo uvuze ngo ndi umu Kristo nawe ubutandukane n'umusilamu nawe ubutandukane mwese muri abanyedini ko idini ni uburyo umuntu yishiriye yaremye kugira ngo ashobore kuba ku gusenga Imana yishiriye imihango n'imigenzo kubundi nta muntu numwe wagakwiriye kwita umukristo ko nabo mbere nabwo biyisaba abakristo mubyibuke neza mu byakozwe n'intumwa abantu barabitegereje babona uko bameze babona uko bitwara baranje bavuga ngo aba ni abakristo uyu uvuga ngo uri umukristo niyo bivuze abantu byonyine bifata ku muntu uriya se none umukristo wowe warangiza ukajya kubyamamaza ukajya kubwira abantu ngo ndi umukristo ntabwo ari byo icyapfuye rero ni iki aha ndo ndagira incamake kugira ngo nze kuvuga kuri cya kintu cy'intego ubundi tukinjira muri kristo Paul abyita ngo twari tumeze nk'abana bakeneye kurerwa bakeneye tutel ubwo ngo urabone iyo ugifite umwana ari mutoya unamufungura konte warangiza kwaruzaje cyo kumufatira n'amafaranga warangiza kugeza kwisha imyaka y'ubukure akahabwa inshingano zo kujya wenyine kujya kuyafata ako niko gakiza ubundi agakiza ubutumwa bwiza bw'agakiza ni uburyo Imana ubwirwa icyo Kristo yakoze agakiza yatanze ku bwacu urupfu yapfuye kugira ngo yongere atwunge n'Imana imbabazi yatanze ndetse n'ubuntu tubonera muri Kristo byose abishyiramo n'urukundo Imana yadukunze rwatumye itanga umwana w'ikinege byose amara kubyumva niho Yohana bivuga mu gice cya mbere umurongo wa 12 ngo abamwemeye bose bakizera ngo yabahaye kuba abana b'Imana iyo wizeye by the way ntabwo ari formule ntabwo ari inuza ntabwo ari amagambo ni umutima uvuga ngo njyewe nemeye yuko ntari uwanjye ngo nigenge Kristo ndamwihaye ibi ushobora kubikora mu cyumba cyawe ushobora kubikora muri toilette ushobora kubikora aho wabikora umutima wawe iyo watuje niwo mubaro bavuga ngo niwizeze umutima wawe aha wumve habanza kwizera harangiza kurikira niwizeze umutima wawe katuza kanwa kawe kuko ukabwira Imana ukayibwira ati Imana ngo wahe ubuzima bwanjye ngo uzakizwa ibyo rero nta formule ibaho nta nubwo ari n'ikibazo uwo ari wese bishobora kumugeraho ni nayo mpamvu iyo ndi hano mabanga janje sinkunze kubaba nkuje kubabwira idini ndashaka mbabwire Kristo we twizereramo twarangiza tugashobora kuba twagize noneho Yesu araje turamumenye ikibazo naho bipfira ngombaza ngo hari ikihe kibazo ikibazo naje nasobanukiwe nashize igihe kinini cyane Abisirayeli byasabye amaboko akomeye cyane kugira ngo Imana ibavane muri Egiputa ibatware mu gihugu cy'isezerano ariko irangije isanga ntibashobora kwizera Imana badashobora kugerageza kwishyira mu bwenge bwa ngo bayumve ibashakira igicapo cyayo umuntu uzahagararira Imana ariwe Mose Mose araza aza ari nk'Imana uko niwe babwiraga ibibazo byabo niwe batabazaga bageze ku nyanja itukura bavugije induru baravuga ati karabaye Mose babaciramo inyanja baragenda bagera mu butayu babura amazi bakabaratatse babura ibyo kurya bagataka bakumbura inyama bagataka Mose agasa nkaho ababereye igicapo cy'Imana iri hagati yabo kandi Imana yagendaraga nabo kongo ku manywa babonaga igicu nijoro akamenya inkingi y'umuriro ibyo bibaho aha ni nk'uko iyo tukimara gukizwa twese twakeneye abadutoza
twakeneye abahagara imbere yacu, twakeneye ukenera ukwigisha, ni no mvu ukeneye guterana, ukajya guterana ukiga ijambo ry'Imana, ukumva abandi uko ukabigiraho ugakura. Ariko misiyo ari iyi, ari ukuzagera i Kanani. Ndaza kwagera rero. Mose abanye n'Abisirayeli imyaka 40, Imana iri gukora iki? Iri wirwana no kugira ngo bamenye buri wese icyo Imana yamuvuzeho, kugira ngo izabagurutse bajye gufata gakondo yabo. Ntabwo umugambi w'Imana ari uko dukizwa, narabivuze ubushize, gusa nuko umugambi w'Imana nuko twongera tugafata ubwami bwa Yesu. Bamubajije ngo nidusenga tujyensenga duteruze ngo mujye muvuga ngo Data wa twese uri mu ijuru. Jambo ryakurikiye, ubwami bwawe nibuze, ubwami bw'Imana nibwo tuza. Nuko ngo twe twahamagariwe gukizwa, twarangiza tukazana ubwami bw'Imana muri isi. Ah, ntabwo dukizwa ngo tujye mu ijuru. Ndayongera nshimangira iki kintu, gusa ko ijuru rizaza nyuma, ariko ubu ngubu turiho tufite inshingano yo kuzana ubwami bw'Imana muri isi. Kubera iyo mpamvu Imana iremye isi, yari yarayiremye nk'ijuru. Umuntu akoze icyaha, Satani araza yigarurira isi. Uburyo akazi kacu ni akahe? Nuko kongera gufata tukagomorera isi, tukayiha, tukayisubiza Imana. Niyo mpamvu ari nacyo gicapo ngiye kubereka. Bamaze imyaka 40, Imana niyo yarwana nabo kugira ngo bamenye icyo yabavuzeho, umugambi wayo, icyo yabashakagaho, icyo yari bategerejeho, impamvu ari ngombwa ko bayimenya. Barangije barayinanira, bayinaniye. Ariko buriya kimwe mu bintu byana bijya bimvuna cyane binambabaza ni Mose. Mose yari yarasobanukiwe misi Imana yaramuhaye, yari azi naho ajyanye abantu, yari azi n'igihugu bagiyemo, ariko ntiyakijyamo. Byatewe n'iki? Byatewe n'uko Mose ubwe yageze ahantu ntiyibuka gushiftinga kuva mu isezerano ryo mu butayu ngo ajye mu isezerano ry'igihugu cy'isezerano, ajye mu gihugu cy'isezerano. Byari iki? Mose yakomeje gukorera abantu bageze aho ngaho baramuvuna, baramuremerera. Reka mbere kukuntu bamuremereye, buri gihe bahoraga yabaherekaga yuko ikibazo iyo gihari Imana ariyo igikemura, barangiza bagira ikibazo bakagaruka. Muzi uko icyakoze kuri Mose? Hari umunsi bongeye kubura amazi, barazabwira Mose ngo Mose we twabuze amazi, kandi urabona ubutayu watuzanyemo. Bari bazi gutaka bariya Abisirayeli, buriya ni mentalite y'uburetwa. Iyo wabaye mu buretwa igihe kinini cyane, uvanayo ikintu cyitwa amaganya, kwiheba, ukavanayo ikintu cyo kwitodoma. Ni ingaruka z'uburetwa bari barabayemo igihe kinini cyane. Mose arababara cyane, agenda abwira Imana ngo bongeye kuvuga, bongeye gutaka, ko ntibari bazi kuvuga neza. Bamubwira ngo Mose dukeneye amazi. Kubundi nicyo cyakabaye. Iyo bamubwira ngo Mose dukeneye amazi, nawe ari kubyumva akavuga ati rekanye baraje, waratuzanye, batangira gutya, waratuzanye, none amazi ibikira. Mose aragenda abwira Imana, Imana amubwira ati niko babaye bari abantu, genda ubaha amazi, ubwire urutare rubaha amazi. Mose akora ikosa ridasanzwe, aragenda aho kugira ngo yumve icyo Imana yamubwiye agikore, akora spectacle. Reka mbabwire bakozi b'Imana muri uwo munkurikira, igihe cya spectacle kiraza kutwica cyangwa tukireke rwose. Hari ibintu ndiho mbona agahinda kakanyica mu by'ukuri. Ushimishwa n'uko abantu bahagarara imbere bakavuga ibyo wabakoreye, atari iby'Imana yabakoreye. Ndashimira umukozi w'Imana Jean de Dieu rero, igihe twahuraga, igihe yansengeraga, njyewe Jean de Dieu nagukorera icyo usibye Imana. Ba Paulo tukurikira, igihe cyose bashakaga kubaramya kubera iby'Imana bakoresheje, bavuzaga induru bakavuga ngo muceceke mwoka byarama. Ntabwo ari twe, hari Imana. Yosefu yageze imbere y'umwami, umwami aramubwira ngo niko shangu, niwe bambwiye yuko urotora inzuzi. Arangije aravuga ngo karame mwami, ngo mbabarire ngo hari Imana. Ba Daniyeli bose babanzaga iyo bashakaga kubibeshya ngo babitire imirimo y'Imana. Ariko twebwe dushimye yuko twitirirwa imirimo y'Imana. Mose yishimiye rero ko bamwitira imirimo ye, arangije akora spectacle. Niko basha ni muzana uru rutare rwavamo amazi, uru rutare rwavamo amazi, bose baraceceka. Arangije arisiritse imba cyane, arangije kubera yakoze spectacle ntiyumvira Imana. Ariko reka mbabwire, niba bajyana gusengera abantu bagakora spectacle ugakira, abo bantu bari bagusengera ugakira ariko barakora spectacle, bashobora kuzagirana ikibazo n'Imana, naho wowe uzabona igisubizo. Abisirayeli babonye amazi kuko Imana yari yavuze ngo baraza kubona amazi, ariko Mose ahita acirwaho iteka, arabwirwa ngo kubera yuko utumva icyo nakubwiye ntabwo uri bwambuke. Ndagira ngo nogere sabana mureke
nje kwa rugero mu buzima menya ntajya manura n'abantu bamwe ajya mbere cyangwa rigiye mbabwira ibintu bikababye ako tamanu zitwa mutunzi nzi rwose ndimwe rero ndifashe pagaza imbere y'iteraniro Trump ntaranatorwa kuba umukandida wa Republika mbwiye abantu cyugire numvise umutima wanjye unyemeza kubivuga naho ntazi niba ari Imana yarabimbwiye ndabwira ngo uriya mugabo bita umusaza za abaperezida wa Amerika umuntu umwe ari muri iryo teraniro byandika ahantu aravuga ngo uyu mugabo ni umuswa ku buryo Trump ntadatorwa nzamubwira ngo hagarika gukorera Imana kuri umuteka muto ndewe sinibutse ko nabivuze ndari nabivuze ko nababwiye ngo Imana irirabona ubwenge bw'abantu bukabije kuvangwa ku buryo izashiraho umuntu abantu batashaka cyangwa badatekereza kugira ngo ikoze isoni abanyabwenge nicyo Trump yari ikimenyetso cy'ibyo Imana ashaka kwikora gusa Trump aratowe amaze gutorwa umuntu atanyondikira rwose menye ko ari umukozi w'Imana na gusuzugwe na and I was really amazed ndavuga okay ubu maze amezi yuko yari imbere ko tugana maze amezi atandatu ane ukibitse inzika uko Trump atazatorwa cyangwa azatorwa utegereje ko nzamwara ndavuga okay ariko reka mbabwize ukuri iyo kuba Trump yaratowe tufate niba nari umuhanuzi nkaba nabihanuye Imana yavuze Trump azatorwa uziko bucya mu gitondo abantu bagatangira kuvuga pastor wacu yarabivuze yarabivuze pastor wanyu yarabivuze tuzabivuga kugeza ryari aho twitirira mikro ibyo yavuze aho kugira ngo tubyitirire wabivuze twebwe tuvuga nka mikro ubu ndo ndababwira nka mikro ariko ndababwira ngo ubivuga ni Kristo Kristo ni we wenyine wavuga bigasohora na mwana w'umuntu wagira isezerano kubwira ngo rizuzure never yego urakoze cyane turi kumwe na Pasteur Jean de Dieu Mutunzi turimo turaganira rero ariko yarabanje kutunyuriramo kugira ngo twumve icyazanye Kristo aho hari ibibazo nasigaranye mu byo wagiye uvuga Kristo watubwiye ko icyamuzanye ari ukuducungura yego hari n'abantu ubu ngubu batemera Kristo naho yaziye muri bene abo ntibamwemera hari abakimurindiriye kubera iki batamwemera urumva ikibazo kiriho dufata abisirayeli icyabananiye kugira ngo bakire Kristo ni ukubera yuko Kristo yasobanura mesiya kandi bari bazi ko mesiya azaza mu buryo bugaragara akabakiza igitugu cy'abaroma n'uburetwa bari barimo yarangiza akabacungura yego ni nacyo kibazo bagize gikomeye bure ne byo byanagwe ni intumwa iyo babwiraga ngo ni Mesiya ni iki naje kugira iki yarangiza akanazuka no mwibanga bari bazi ko nibura nanazuka bazakora bose babireba bagatera indirimbo bose babireba kuki atarebye icyo bari bakeneye uburetwa gahinda nakababaro n'ubu ngubu baracyatosezwa iyo mvi intambara zihoraho hagati yabo n'ibihugu bibakikije by'abarabu kuki icyo ngicyo bari bakeneye atari cyo yabakoreye nuko bera yuko iki Imana yaje kuduha kirenze kiriye ntabwo Imana yaje gucungura umuntu ngo imuvure imukize indwara imukize ubukene imukize ibyo nibiza nyuma ariko icyo Imana yashaka kumucungura ko bira nibyo akanya niba ukennye nakanya niba urwaye nibyo akanya ariko hari ikindi kintu cyari gikomeye ngo twari twaraciriweho iteka ubwo mu Imana icyo yakoze ni iki izana Kristo yamuzanye kugira ngo yongera twunge n'Imana yongera dusubize isano ryacu niba mvuye yitwa Adamu wa nyuma nubwo ngo Adamu wa mbere yaraduwe mukiye Adamu wa nyuma araturenganura Adamu wa mbere yari umubiri Adamu wa kabiri azari umwuka none icyagoye isi n'ubu ngubu kikigoye abantu nuko n'ubu uzareba abantu bose batizerera muri Kristo usibye n'abizera muri Kristo mu buyobe nabo ko bafite icyo kibazo batekereza ko ibyo bakorera Imana ari byo bituma Imana ibemera batekereza ko imirimo yabo kuvunika kwa bya bindi twaze tuvuga nkuru twatangiye ngo gabanya amafiriti nibyo ugabanije amafiriti ntuzarwara indwara z'umutima n'ibindi nk'ibyo anso ati nutarwara indwara z'umutima uzarama kuri iyi si ariko nutamenye umugambi w'Imana ku buzima bwawe ukarya amafiriti makeya ukarya imboga warangiza isengesho ryawe rikaba gusa kuvuga ngo Mana uzandinda indwara nutinda gupfa niho bazabyita kurama ariko ubundi intego y'ubuzima rero aricyo kintu gikomeye cyane ni ugusobanukirwa mu
muri Petero wa mbere gice cya mbere ubwa kabiri ngo mwatoranijwe nkuko Imana data wa twese yabamenye kera mubiyeshejwe no kwezwa n'umwuka kugira ngo mwumvire Imana muminjagirwaho amaraso ya Yesu Kristo ubuntu n'amahoro bigwire muri mwe mu Baroma gice cya 8 murongo wa 29 ngo kuko abo yamenye kera yabatoranije kera gushushanywa n'ishusho y'umwana wayo kugira ngo abimfura muri Benesi umva Imana ikibazo ari fite yari yararemye umuntu kugira ngo we abishusho ya arangije umwana w'umuntu amaze gutandukana n'Imana atakaza Imana none dufate ni nk'umuntu washoye imari yarenza gahomba iki Imana yari yaje gukora ni cyari nacyo Isiraeli bagize mu kibazo iyo yaje gusubiza umuntu muri kamere ye ya mbere Imana yamutekerejeho abisiraeli bagatekereza yuko umuntu azagira iki azishurwa indishi z'akababaro z'ibyo aruhanyuramo no muri Kristo Yesu duhabwa identite yacu nyakuri yuko iyo twari dufite ntabwo yariyo benshi cyane tugendana ishusho inuza identite sinzi akaranga barundi babyita akaranga ariko navuga ngo twitize ikintu ndakwitize akaranga uri we wowe utekereza kuri we ntabwo ari we kuko w'Imana yari yatekereje kuba we ari muri Kristo Yesu ubushize mu Efeso niyo twavuze neza twavuze ijambo riri mu Efeso rivuga ngo yaturemeye imirimo myiza ngo ko turabo yaremye ituremeye imirimo myiza muri Kristo Yesu rero hari ikibazo gikomeye cyane kutamenya intego y'ubuzima bwawe ni nacyo gitumye uno munsi urwana n'ibita n'ibigenda urwana n'abadayimoni kandi mu byukuri muri Kristo Yesu ufite ubutware ku badayimoni ikibazo rero kiro ni ikigeze nuzo satani cyakora araza mwibuke Yesu avuye gusenga amaze iminsi 40 navuye gusenga yagomba kwakirwa nanda n'abamarayika yakiriwe nande yakiriwe na satani umva kandi ijambo bamaje nicyo nshaka kugira ngo utumve ngo nibura umwana w'Imana umva kimwe mu bintu bizatuma utagangara muri ubuzima nuko satani ashaka ko umisinga Yesu hano bibiliya tubwiye ngo yaje kugira ngo aduhindure abimfura tube abavandimwe abimfura nubwo ngo duhindu tugarugwe mu muryango kwera ko twatwara ko mu muryango abisiraeli bicyo bashakaga niki nuko basubizwa barenganurwa ibyo agahinda n'ibyo banyazwe n'indishiza akababaro bakaza no bakajya ku ngoma bakumvisha abaroma barenza akagi nubu ni nacyo cyose dufite gikomeye cyane tuza muri Kristo twarangiza tugatekereza yuko aje gusa gukemura ibibazo byatumye tujya kumushaka kandi mu byukuri abavuga ngo ahubwo nimumenye nta bibazo muzongera kugira nimuzongera kugira ubwo bukundi nimumenye nimuzongera kurwana n'imiyaga n'ibitani bigenda icyo nicyo kintu gikomeye aho niho tusa nkaho akenshi none wa madini wazumbwira yandi yomekeyeho uzababaze cyangwa uzarebe nta muri bariya bose n'abari abantu uzi bose n'abandi bose baje bore ya madini yose yandi tuzi usibye ya Kristo nta n'umwe uvuga ko ari Adamu wanyuma Yesu wenyine niwe witwa Adamu wanyuma bisobanura ngo bariya reka nguru igicapo cyoroshye cyane ni nguko kampani runaka yabifite abadira buriya bari abantu bose abantu uzi n'abandi n'abadira ariko Kristo niwe mfura mu baremwe ni nawe wenyine ubonerwamo agakiza ni nawe wenyine Imana itureberamo yarangiza tukemerwa tukanakira yego urakoze cyane watubwiye ngo icyo Imana ishaka nuko ubwami bwo mu ijuru tubuzana hano ku isi bishoboka bite Imana ubwayo yonyine yarabyivugiye mu byanditswe ngo wasi ugushije ishyano Satani yari ikiremwa gikomeye gifite imbaraga hari ugeze kumbaza ati ariko buri Imana yabonaga Satani wigometse ku buryo arwana n'abamarayika bakarinda kweza general ukomeye wo mu ijuru akaba ari urwana Imana yabonaga tuzamushobora ubundi aho niho hari n'ibanga ryose rikomeye twe ntabwo dukashobora Satani ni nayo mpamvu abantu bagiye gutagangara kubera yuko bariho bararwana ngo intambara z'umwuka za Satani Pawulo yabivuze neza yaravuze ngo narwanye intambara nziza narinze kwizera munyumve neza intambara imwe yonyine dusabwa kurwana ni intambara yitwa kwizera kubera iki kwizera niryo sano ryacu n'Imana kwizera niho honyine tugira ububasha bwo gukora nk'iby'Imana ishobora gukora muri iyi si
Icyozo rero gikomeye cyane muzarebe muri Bibiliya ijambo ry'Imana rivuga ngo se umwana w'Imana nazazasanga akiri kwizera. Ku kibazo kiriho gikomeye cyane. Igikendereye ni iki cyangwa kiriho gishire cyangwa kigabanutse kiri mu bintu niki? Nuko abantu bananiwe kwizera none bagiye gutagangara. Baririrwa mu myobo bashaka Imana kandi Imana ivuga ngo nzatura muri mwe. Nuko ngo Imana ituye muri nge none urasiragiye harabo bambwiye bajye bava I Kigali bakajya mu ntara imwe navuze n'amaguru. Bamwe batanambaye n'inkweto ngo bagiye gushaka Imana. Urarwara hari indwara zandura kubera kutambara inkweto, hari imvune ugiye hari sport da, hari na sport ishobora kuba wakoze, ariko hari n'abandi usanga harimo imvune kubera yuko batagashoboye gukora ibyo birometero byose. Urinda uvunika gutyo ko muri Kristo Yesu yavuze ngo byose byararangiye, ni iki kikuvuna gutyo? Ni iyihe mpamvu? Nuko Satani kimwe mu bintu arwanya buriya ntabwo akurwanya Christian nka Christian, arwanya kwizera abona muri wowe. Iyo ateye wowe, iyo aguteye, icyo abashaka ni iki? Bibiliya avuga ngo udafite kwizera ntashobora kunezeza Imana. Yego. Iyo Imana iyo Satani ashobora gukuramo kwizera, fini usigara upfuhagaze. Intego rero y'ubuzima icyo Kristo yaje kutubwira, nuko yaje kutubwira ngo nimuhumure naranesheje. Aratubwira ngo nagiye ikuzimu. Nambura Satani ifunguzo. Ubu icyo musabwa ni iki? Nukwizerera muri njye. Mwarangiza mugashobora kuba ubuzima bugaragaza Kristo. Ushize muri kiriya kiganiro introduction yanjye yari ingiye yari yo kuvuga ngo ikibabaje ni abantu buzuye isengero, ni abantu buzuye imisigiti, ni abantu buzuye ibiriziya, ariko twarangiza tukabura abizera. Icyo ni cyo kibabaje. Umuntu azindukira mu nibature mu isara rya mu gitondo akazindukira mu misa, warangiza wamusanga mu kazi ukagira ngo ni Satani wahindutse umuntu abana natwe, akakwakira n'umushiya n'umujinya. Ariko iyo ari mu rusengero umwami Yesu undindira muri kare y'akazi unyereke uvuga isaro uvuga Maria uvuga iki, ibyo birabareba byose ibyo bavuga byose. Nikiye kibazo kirimo rero nuko twabwiwe yuko Imana hari ibyo tugomba gukora yarangiza ikatwemera. Oya, intumwa z'abaje Yesu ziramba ngo dukore iki ngo kugira ngo niye mirimo dukwiye gukora kugira ngo niki twakora kugira ngo dukore imirimo y'Imana. Nababwira ngo kumenya uwo Imana yatumye, kumenya Kristo. Ari nabyo Paul avuze ngo siga byose nkabyibagirwa nkabifata nk'ibidafite umumaro kubwo gushaka kumenya Kristo no kugira ngo musingire. Singire nicyo yamfatiye Christian. Abantu bose buzuye muri Bibiliya kuva mu itangiriro kugera mu byahishu bose Imana yagiye ibasanga yarangiza ikabasanga. Satani yarabise yarabagize abanyabwoba nka ba Gideon, abandi yarabagize bayabise nka yabise, abandi yarabagize abatakimenya icyerekezo nka Mose. Yarangiza ikakubwira ngo umva Mose, icya mbere yahamagaraga ijambo rya mbere akubwira yakubwira intego y'ubuzima bwawe. Mose, Mose, ndi Imana. Ikatangira kumwibwira kugira ngo abanze yumve. Yarangiza ikamubwira ngo kandi haguruka ujye gucungura ubwoko bwanjye. Ikibazo dufite ni iki? Dufite abantu bazi neza ko bajya mu ijuru ariko batazi icyo babereyeho muri iyi si, batamenye intego y'ubuzima bwabo, batigeze basobanukirwa icyo babereyeho. Kambabwire, ntabwo bisaba ikintu gikomeye cyane. Iyo usobanukiwe uri we, ngiye kubaha ingero zoroshye cyane kugira ngo mubyumve. Ifi iyo uri uyikura mu mazi ntabwo ukenera kuyica, ivuye mu mazi irapfa. Kubera iki? Ubuzima bw'ifi bwabaye designed, bwaremewe kuba mu mazi. Iyo urwanye nayo ikura mu mazi, irwanye asubira mu sinzi warabyitegereje, irwanye isubira mu mazi. Ntabwo ukenera ku ifi ipfa. Bisobanura ngo ifi izi intego yo kubaho kwayo ku buryo tijya yikura mu mazi ngo ujye gutembera hanze. Umwana w'umuntu n'utazi intego yo kubaho kwe niyo mpamvu asiragira akagenda hariho hose. Inyoni uyitaye mu mazi ntabwo ukeneye kuyica, ihita ipfa kubera ko inyoni ikazi kayo ni ukuguruka. Imbuto z'ubutaka zizwi uko zashizwe, zaremewe gushirwa mu butaka. Iyo ushize mu butaka ukayivomera, biriya ni amahame y'ibisabwa kugira ngo ubikore. Ukayivomera imbuto irera, nta muntu ugenda ngo ayiha amabwiriza ayibwire ngo nasohoka mu butaka kura. Kuvuga ngo n'umuntu Imana imurema yamuremanye umugambi, ku buryo icyo Satani akora icyo arwanya ni uko utazigera umenya umugambi wawe. Warangiza ukazapfa udasoje icyo Imana akuremeye, warangiza nyine ukazabuhombeye Imana ugasanga. Nibo nizo ngero rero z'abantu bose, nibo bahamya buzuye muri Bibiliya. Ni abantu batamenye icyo Imana bavuzeho, ni abantu batigeze basobanukirwa bariho. Naringe kuvuga ikintu ntaza kwibagirwa kugira ngo mubyumve
ko dupfiriye mu myigishirize y'igice. Mose yagendanye n'Abisirayeli imyaka 40, Imana iri batunganya ngo basobanukirwe umugambi w'ubuzima bwabo. Yosuwa azarubinjiza mu mugambi w'Imana. Murabitandukane rero. Mose bageze ku mazi baramubwira ngo turashize. Mose akubita inkoni amazi arababisa. Bageze mu butayu baravuga ngo turashize. Mose abasabira amazi. Bashonje Mose abasabira ibiryo, bakeneye inyama basabira inyama, ikintu cyose bakeneraga Mose yari bakoreraga. Uko niko twese nibo twakeneraga tukimara gukizwa, nibwo buriya butumwa tubona tukimara gukizwa. Ubutumwa rero bw'ubwami ariko nshaka kuvuga, ntuzashobora gusobanukirwa umugambi w'Imana utaramenya yuko ubutumwa bw'ubwami ni ukuzana ubwami bw'Imana muri izi. Umva icyo Yosuwa akoze. Yosuwa ageze kuri Yorodani abwira Abisirayeli ngo no, byahindutse. Ndagira umwumve mu mutima ya muntu mvuge ngo wicaye ahantu igihe kinini, ariko Imana avuga ngo harageze yuko ufata gakondo, byahindutse. Umva ikintu yababwiye. Arababwira ngo ntabwo ndi bugende imbere yanyu, nta nubwo ndi bubashire inzira. Turashira isanduku y'Imana imbere, niturangiza twese tuyikurikire. Ibi ni ibintu Imana yanyibwiriye. Umva ikintu cyabaye. Ngo bikorere isanduku bakandagiye mu mazi, amazi arabisa. Yosuwa arangije yambukana nabo ari inyuma kimwe n'abandi baturage, baragenda bagera kuri Yeriko. Bageze kuri Yeriko ntabwo bamubwiye ngo Yosuwa we ngo dukize Yeriko tugire icya. Arababwira ngo umve icyo Imana ivuga. Ari cyo ushaka kubabwira, mureke twiga iby'Imana ivuga gukora tubikore, aho kugira ngo dusezeranye ko bagiye kutwirukanira ubukene, aho kugira ngo dusezeranye ko bagiye kudukuraho sinzi ibiki, ko bagiye kuduhesha amaviza, ko tujye twirirwa tubabwira buri munsi muze tubasengere mubone viza mubone ibiki. Really? Ibyo nibyo mubona Imana ifitemo ikibazo kigi? Mubona abagabo, mubona abagore, mugira iki? Hari ikirenze icyo ngicyo. Imana yagupfa ngo bazenguruka inkike barangije bose. Ntabwo Mose yavuze n'ijwi rirenga bose ngo barasakuza ku nshuro ya karindwi, ku munsi wa karindwi. Inkike ziraridukumva. Umva icyo Imana zibabwira. Iyo zibabwira ngo ntabwo mugikeneye Mose, ntabwo mugikeneye ko Yosuwa akorana namwe nka Mose, ntabwo mukeneye kugira, ahubwo mukeneye kumenya Imana. Ikibazo rero dufite ubu ngubu, abantu banze kumenya Imana bamenya abantu Imana yabatumyeho, bagendera muri ibyo, bayoborwa umugambi w'Imana. N'uno munsi Mose Yosuwa arangije abagejeje ikanana, arababwira ngo buri wese najye gufata umusozi wabo, nanjye mfite uwanjye ngomba gufata, ntabwo nzareka uwanjye ngo njye kugufatira. Buri wese umusozi, abagabo buri musozi, umuryango w'akanaka uriya n'umusozi wanjye, ngo buri muryango ujya gufata umusozi wawo. Bisobanura ngo niyo bagusengera gute, naho uzagufata umusozi wawe. Umusozi wawe ufata ari uko wamenye gahunda, umugambi Imana ku buzima bwawe, warangiza wamara kuwumenya ugahaguruka ukajya gukora kuzana ubwami bw'Imana ku musozi Imana guhamagaye. Yego, urakoze cyane. Wow, amagambo akomeye, ariko nanone wayakurikiye ukayakurikiza yakugeza kure. Ndabona iminota ntago idukundiye, ngiye kujya mbaza ikibazo muhite munsubiza twihuse. Yego, nabaje ngo ni gute twazana ubwami bw'Imana hano mu isi? Ubwami bw'Imana buzazanwa nuko twebwe twamaze kuba abana b'ubwami. Umva icyo mvuga iyo mvuga ngo kuba abana b'ubwami. Ubundi iyo wakuze, byawe naza nkubwira ngo iyo ukiri umwana barakugenera, iyo wakuze baguha umugabane. Ni ukuvuga ngo n'umumana nidushobora gukura tukagera mu kigero cya Kristo, ikigero gishyitse ari cyo biri tubwira ngo tugere ikirenge mu cya Kristo, noneho tugere no mu kigero gishyitse. Iyo tugeze mu rugero rushyitse, umva ikintu gikurikira. Ntabwo umenya uko byagenze, ariko wisanga reka mba urugero. Nakoze ahantu nkorana n'abantu batizera Imana, sinigeze na rimwe njya mu biro byabo ngo nicarane nabo mbabwira ngo kuki mudakizwa kutaoya ngiye sinjya mbikora mu buzima. Ndangije nza guhura n'ikibazo, mpomba amafaranga y'akazi ndayahomba. Maze kuyahomba ndababwira nari nshinzwe umutungo w'ikigo, ndababwira nahombye amafaranga. Baraza bakora auditi basanga amafaranga nahombye miliyoni 2,500 by'amadolari ari kera muri za 2012 ari menshi cyane. Ahantu hose barambwira ati se kudafite ubwoba, ndabwira ntabwo ubona nagira kuko sinayibye. Ndaryama mu rugo, ndataha, bukeye nsubira mu kazi, ndakora, bukeye umunsi wa gatatu
cyakubaza umuyobozi wanjye ndamwese ko ubundi yo wagize ikibazo nk'icyo mu kazi barakwandikira bagusaba bisobanuro none bisobanuro tanze bakakubwira ngo ntabwo tubyemeye ubundi habaga principe byiri iyo basanga gutaya ibye haryo gutegekaga kuyishyura cyangwa basanga bakeka ko ibyo bakamagara polisi bakajya kubaza umunsi wa gatatu njya kubaza umuyobozi ngo byagenze gute kugira ngo ko mutamunyandikiye murashaka kuzanyirukana nani baro nabonye atambwira ngo pardon ngo twagiye muna muri ya munsi ngo turavuga ngo kini kintu nshaka kuvuga sindo nivuga ndoda ni imana yawe isubimamiriza ndavuga noke ntabwo ushobora kwiyo umva none twayabaze mu gihombo cya banki kubera ko twe turakuzi ntabwo ushobora kwiba nibyo nabwo ibushize ntabwo ukeneye kuvuga amagambo menshi ukeneye kuba ubuzima bufite intego warangiza ukubona akabona icyo kubonamo yarangiza akaba rugiyamiriza umva baravuga ngo twasanze udashobora kwiba tuyabara mu gihombo cya banki cyo kimwe na wa mwana nababwiye mu bami ba kabiri w'umuja wo kwa Hamani no na mani w'umujenerali yari umuja batwaye nk'imbata ariko umva ikintu cyabaye bizeraga yuko ijambo ashobora kuvuga rishobora guhindura amateka bituma Namani w'umubembe agendera ku ijambo ry'umuja wo mu rugo rwabo ntabwo bigusaba kuba wariswe titre za apotre bishop pastor sidibiki biragusaba kumenya uri we warangiza Kristo akagaragara muri we ariryo jambo ry'Imana rivuga ngo isi ibyaremwe biraniha binihishwa no gushagushirwa kw'abana b'Imana sobanu ubwami bw'Imana buzaza umunsi twabonye abana b'Imana abana b'Imana n'abantu bahagararaho bagaze hose ku misozi bakahagararira Imana yego urakoze cyane wigeze kutubwira ya nkuru y'ejo bundi twabonye ubuvumo bari bafunze abantu bajya gusengera itwa muri gabanya ifiriti hari n'ahandi andi mazina menshi cyane buri wese atekereze aho azihari za kizabonwa n'ahandi n'ahandi kujya gusengera hari ahantu ntabwo Imana ibyemera reka nkwereka ikintu cyoroshye cyane bise umeze nk'aho utabyemera yes kandi hari ijambo niba rivuga ngo abanshakana umwete bazambona bariya bagendera ku ijambo rivuga ko bashyizeho umwete gushakisha Imana urakoze cyane iryo ni isezerano cya kera abanshakana umwete bazambona mu isezerano cyo akavuga ngo musenga ubudasiba gusenga ubudasiba rero ntabwo ari iriya minota cyangwa amasaha abiri ugenda mu mwobo deja ari contradiction yuko niba Imana ivuga none mu isezerano rishya abo nabayishakaga umwete none mu isezerano rishya bakatumwa mu musenga budasiba umva icyo ushaka kubabwira ni iki inkuru y'abanyedini bose igishingira bamwe twe dusengera ahantu runaka twanavayo bakaza batwisa ibi ngibi abandi tujya tugenda kutakabwera abandi tugenda hariya habonekeye Imana n'ibindi tambagiro mutagatifu izo nkuru zose baziyaye Yesu Yesu yigeze guhura n'umudamu aho kugira ngo bajye impaka z'ubuzima bwatangira kumubwira idini urashaka muri Yohana igice cya kane urashaka kutubwira se twebwe abasamariya namwe abayuda abanyedini bose mugira ibisobanuro n'ubu hari umuntu urumvuga ngo uriya mugabo kwanza aravuga iby'abakristo ndo ndavuga iby'ubugingo buhoraho bubonekera muri Kristo nabwo ndo nkubwira iby'abakristo yuko abenshi banabakorera amarorerwa niyo mpamvu mutanashaka kuba abakristo njye rero naje kubabwira Kristo wa undindura Yesu arahoranije namubwira ngo mada ngo iyaba waruzi impano y'Imana nange reka nkubwire idini waba urimo iyaba waruzi impano y'Imana ntabwo wagataganga ahubwo wakamenye icyo Imana yagushatseho n'icyo yagambire ku buzima bwawe bikora kwishaka umva ikintu cyabaye arangije aramubwira ngo ariko umwe bwe musengera usari mu natwe tugasengera i Samaria Yesu aramubwira ngo madamu ndagira nkubwire ngo n'ukuri n'ukuri avuga kabiri ngo n'ukuri n'ukuri harageze ko abasenga data ko baramya data bamuramya mu kuri no mwuka mu yandi magambo Yesu arangije aravuga ngo ntabwo Imana ikiba mu misozi ni Yerusalemu hamwe mujya mwishyura amatike mujya rwose mujya gukora turisme n'amana ibayo Imana iba muri twe yahisemo gutura muri twe kugira ngo yigaragarize muri twe kugira ngo ikorere muri njyewe nawe ntahwiri rero kuko yabara aho hantu yabaga tuba tugenda tukayibona n'ibintu byose byarenze ibihugu bimwe mujyamo bakora ibyaha ntabwo irahinduka nta mugezi ubamo Imana nta musozi ubamo Imana ariko icyo nemera ni kimwe nushaka kwiherera rwose ntabwo nkwangiye jya kwiherera ariko niba hari umusozi utekerezaho kubaho Imana nushaka kubanza ureba Imana n'ibitari umutima wawe kuko nta musozi Imana yaturaho yaravuze ngo se mwanyubakira iyihe nzu nakwirwamo ibyo ni ijambo ry'Imana niyihe nzu mwanyubakira nakwirwamo ngo ariko yahisemo kuza gutura mu mwana w'umuntu kubera yuko n'ishusho yayo twe turi ishusho yayo tukaba abana bayo kandi Yesu yarangiza neza yasezeranye n'umwe ngo data yanumye nanjye ko mbatumye
Sobanura ngo ikibabaje isi si uko itabona idini, ikibabaje isi ni uko yabuze guhishurwa kw'abana b'Imana. Isi irarushye, iraremerewe. Ari amategeko Leta irushaho ku nzoga igira iki? Ni ukurura no kuremerwa kw'abantu. Kandi mbabwiza ukuri, reka mbabwire ikintu nize. Iyo ufite iyerekwa, iyo ufite vision, inagena disipline ugenderamo. Reka mbahe urugero. Iyo ufite vision kuba umu atlete, ntabwo bakubwira ngo ntunywe itabi, woreke itabi kugira ngo utaza ibihaha byawe utazangirika, ukananirwa kugera icyo ukoraho. Impamvu dufite abantu ngo sans vision le peuple périt, hatari iyerekwa ubwoko burarimbuka. Dufite ikibazo cy'abantu badafite icyerekezo cy'ubuzima bwabo, batazi iyo bajya, batazi ari byo nabwiye ubushize ngo umuntu yaravuze ngo abantu benshi bapfa ku myaka 25 bagashingurwa ku myaka 70 cyangwa 75. Ni ukubera yuko ejo bundi ibi ndayirangiza ni inkuru yabaye. Umwana w'umukobwa muto uherutse gupfa, umuryango abantu bamuzi ntibabizi, bambabare ntabwo nshatse kugira cyangwa ni inkuru isa n'umuzi, w'imyaka ikiri mitoya, wize, w'umunyabwenge, w'umuhanga, yapfuye mu buryo budasobanutse. Ariko ngiye gukurikirana nsanga ko nari muzi, nsanga arasigaye, kandi w'umunyabwenge ufite n'amafaranga, yarasigaye ngo urumogi n'inzoga, igihugu kiramuhomba. Dupfusha umuntu w'umuhanga, umwana w'umukobwa ukiri muto cyane, kubera inzoga n'urumogi. Kubera iki? Kubera yuko buriya iyo utamenye icyo ubereyeho ngo umenye n'icyo n'iyerekwa ry'ubuzima bwawe, reka mbwire, mutazi yajya inzira zose zimujyanayo. Urakoze cyane. Ahangaha hari umuntu udukurikiye yitwa Jeannette, ati none se kumenya icyo Imana yaturemeye bisaba iki? Nicyo kibazo tugiye gusorezaho kuko iminota yadufashe. Urumva icyo nacyo kibazo gikomeye cyane, ikintu kitanuruje. Icya mbere nta muntu ubizi uzabikubwira, ni wenyine uzabyishaka. Icyo ni icya mbere Jeannette, mbabarira. Nibyo ngiye kuvuga. Ubundi ikintu cya mbere ngoko yaturemeye imirimo myiza muri Kristo, icya mbere ni ukujya muri Kristo. Ikindi ngo tuyigenderemo. Ngo tuyigenderemo. Ikindi Pawulo akaza nawe akavuga ngo agambirira gukora ibyiza, ariko ibi bikamutanga imbere. Ariko arenza akarangiza muri uwo murongo ukomeza ngo ariko Imana ishimwe ku bwa Kristo. Nuko arangiza avuga ngo ariko Imana ishimwe ku bwa Kristo. Ko mu yandi magambo Jeannette yaravuga ndabyumva, nuko muri kamere yacu ntidushobora kumenya ikima. N'ababyeyi ntabwo bazi icyo twavukiye, ntabwo bazi. Ariko mwibuke yuko gukizwa mu yandi magambo byitwa kuvuka ubwa kabiri. Ikibazo rero abantu baravuka barangiza ntibarerwe ngo bashobore kugera igihe. Urabona iyo turatwereza abana mu mashuri yacu, ubundi tubohereza mu tuvuga ngo ndabona akunda ubuvuzi, reka mwohereze mu buvuzi, noneho bamutyaza bagira inuza. Rero urugendo rwo kugira ngo umenye intego y'ubuzima bwawe, nakubeshe, nta muntu uzagusengera ngo ayikubwire, niwo uzahaguruka. Ibyo nabyo ni ikindi kintu dushobora kuzategura ikindi kiganiro, nkabereka ukuntu abantu bagiye bahura n'Imana mu buzima bwabo, nkabereka ubwo singiye guhera hano kandi ufite abandi batumirwa nko mu wundi mwaka, kugira ngo uzagire n'abandi babisobanura neza. Ariko umva, nugera muri Kristo ngo nimuba muri njye nkaba muri mwe, ngo icyo muzasaba cyose mu yandi magambo, muri Kristo niho dusobanukirwa abo turi bo. Birasaba iki rero? Birasaba ko usoma ijambo ry'Imana, warangiza ugashaka Imana mu buryo bwo gusenga, warangiza ukumva uko biriya ijambo ry'Imana ryitwa logos, icyo Imana yavuze mu byanditswe, hakaba narema icyo Imana iguhumekeye n'umunsi kubwira. Yego, urakoze cyane. Ibibazo noneho bibaye byinshi ahubwo. Ntabwo byoroshye. Aha ngaha ibibazo biracyaza byisukiranya. Umva ikindi kibazo aha ngaha gihari, noneho aratubwiye ngo none si iyo mirimo myiza ko rimwe na rimwe amadoktrine y'amadini ahita aducarenjinga. Ngo ariko ngo arakoze cyane, Imana imuhe umugisha. Urumva doktrine zo ikibazo kiriho ni uko ni nayo n'uzikomeye cyane. Yesu yaravuze ngo ntabwo naje gukorerwa, naje kubakorera. Ariko urumva ikibazo naje gusanga tw'abanyamadini, kidushimisha ni uko abantu badukorera aho kugira ngo Imana ibakorere. Reka mbereke uburyo Imana igukorera. Ngewe iyo ushoboye kumenya icyo Imana yakoze, kuko reka mbabwire, yatumenye isi itarabaho. Mu yandi magambo, ntabwo Imana ikeneye kugira icyo dukora kugira ngo igire icyo ikora, ahubwo twaje dufite package y'ibyo Imana yaturemeye muri twe gukora. Ikibazo rero kiriho gikomeye cyane, dukeneye gutwikurwa, twarangiza tukera imbuto,
nukuvuga ngo tukere imbuto z'ibyo Imana yatubibyemo umugambi wayo niyo yadushizemo niyo yadushoyemo imari niyo yatugize iki aho nkunda gutinyira amadini ari nayo impamvu nayanga na Yesu burya ntiyamwemeye na Yesu ntiyamwakiriye rero icyo dukwiye kubaho niki shaka uteranira bakwigisha ijambo ry'Imana ugende ugerage ushaka Imana usome ijambo ry'Imana wiherere n'Imana icyo nzi cyo n'Imana yishura abayishaka ikindi nibikugora uzegere Kristo azakubwira nawe uko nawe ko ndabona ibyo ari byose yo ndebyo kunakora akazi kiwe yasobanukiye umusozi wa uhagazeho neza murakoze cyane bandi bahembyisha bumvise rero uko wabigenza kugira ngo ubashe gusobanukirwa umugambi w'Imana ku buzima bwawe ariko humura nutangira kugira iyo nyota wasanga mu nzira Imana yari yateguye kugira ngo utangire gusobanukirwa umugambi wayo ku buzima bwawe n'iyi ngiyi yari irimo kugira ngo utangire kubitekereza ubundi nayo izagusanga kugira ngo ibashe kugusobanurira wowe gira iyo nyota yo kugira ngo ubaze Imana kandi urusheho kugenda wegera Imana. Reka udushyira imbere y'Imana minota mike kugira ngo akakanya muri ano matsiko menshi dutangiye kugira muri uku kwiyemeza tukumva mu mitima yacu dutsinzwe Imana idusange twongerere ukwizera ndetse kandi irusheho no kudusobanurira. Ukuri nuko tutari kumwe n'umwuka wa ngo azaza abiyemeze imitima narayinza abigishe ngo anabahishurire abahe kubyanjye nuvuga ngo isengesho ryacu n'iryo kuvuga ngo nutangira urugendo rwo gushaka impamvu yo kubaho kwawe icyamuka umwuka wera mukagendana ko niwe wenyine ushobora kuba yadushoboza akatwereka by the way nanjye ubabwira ndacyari muri urwo rugendo tumugira ngo nararangije buri munsi umunsi ku wundi hari binini navuga ngo njyashimira Imana ko namaze kumenya ariko hari na detail shaka ko none nzajya ngenda ikambwira ngo wikati buryo kati bumuzo hari ubwo ubudetaye ngishaka yuko sobanukirwa kugira ngo ntere intambwe umunsi ku wundi nkora ibyo yo Yesu yaravuze ngo nkora ubushake bwa data gusa natwe dushobora gukora ubushake bwa data tubishobojwe na Kristo muzi ko ba Petero byabananiye ariko amaze kuzura umwuka wera barana bakanze baranje avuga ati twamenya abo turi bo tumenya niyo twizeye ntabwo tugikangika umugore wamukangaga none uhaza n'ingabo yanga kwikanga ariko nusobanukira uri we uzava kuba umunyabwoba Petero uhinduka umushizi w'amanga nka Petero ha Petero uhagarare imbere y'abantu uvuge kandi warihishaga iyo bavugaga ngo yagendanaga na Yesu reka dushime Imana maze tunayisabe mwoka byarama ko ni Imana yiyere kuyishaka wese ntabwo ikeneye kuzatagangara kugira ngo uyibone ikeneye ko umutima wawe ukura ku bindi byose akaba ariyo yonyine ureba uyishakana umwete n'Imana yerekana batayishatse nicyo gikomeye uhoraho Imana yacu data wa twese ubwoko bwawe twese uko turi hano dukeneye kumenya icyo waturemeye ntabwo twabishobora ubwacu ntabwo kubwa imbaraga zacu twabigeraho ariko hamwe n'umwuka wawe wera waduhaye birashoboka ko twabigeraho mwami wabishoboje intwari zose zanditwe muri Bibiliya natwe no munsi turakwihaye tusabye umwuka wera agenda asobanurire buri wese kandi ureke mu ntambwe no zoroheje buri wese agendane n'Imana asobanukirwa umugambi wayo arebe mwami ukuntu ari byiza kukumenya ndetse no kugusobanukirwa nta kindi tugusabye nta rindi sengesho dufite uno munsi usibye mwami inzira y'umugambi wacu wo kubaho bityo twuzuze icyumye bityo dukore icyo dushakaho bityo tuzabese tubimere nka Pawulo tuvuge ngo narwanye intambara nziza narinze kwizera none ntegereje nabikiwe reka buri wese utwumva mwami utitaye ko hateranira ku idini y'abarimo amenye Kristo amenye umwuka wera muyobore amenye Imana ari data bityo ubuzima bwe mwami bugire icyo busobanuye agende mu gushaka kwawe no mu mugambi icyubahiro n'ikibi cyawe ishimwe n'ibijya ubu n'iteka ryose mu izina rya Yesu Amen. Mwakoze cyane Imana ibahe umugisha. Sansana. Inshuti namwe twabanye mwakoze cyane neza Imana ikomeze kuba ku buzima bwanyu. Mukomeze kunogerwa na gahunda za Icyo TV na Kristo yabayisenga.